Murakoze neza ni INEZA Online TV twongeye kuba ikeze rero twagiye kubarebera inzu zigurishwa ubu twatembereye mu murenge wa Rusororo mu kagari ka Bisenga mu mudugudu wa Gasiza birumvikana ni muri Gasabo aho twagiye kureba inzu zigurishwa inzu mubona rero ifite metero 9 kuri 6 ikagira ubuso bungana na 33 kuri 32 kuri ahantu hagari ahantu hateyemo n'urutoki nk'uko muhabona ifite ibyumba 3 na salon nakagira na kadepo ikagira ndetse na za annexe birimo dushe toilette hanze ibiciro rero murabibona ni bito nuko ari inzu iciriritse nk'uko muyibona aho ngaho aho ugenda ukandika INEZA Online TV ukabyandika ara kuri YouTube ukahita tubona ukakora like ku basanzwe badukurikirana cyangwa ugakora subscribe ukayikora inshuro imwe gusa cyangwa wadushaka kuri nimero 07 72 84 9 0 7 8 4 9 9 ushaka kutubona ngo yikwibutse ko twakuyobora inzu rero iri hano hafi na kaburimbo mu metero nka 50 uvuye kuri kaburimbo iri hafi cyane ni inzu rero mubona y'ibyumba 3 na salon iraciriritse ariko bitigiranije n'ahantu iri n'ibiciro urabona ko ari inzu twavuga ihendutse twongeye kubabwira ko rero twitwaye INEZA Online TV aho ugenda ukatubona kuri YouTube cyangwa se ukaba wakwandika nimero do contact 07 72 84 9 9 suremo 07 72 84 9 9 twa twakuyobora INEZA rero Online TV ikomeje kubagezaho ibyiza byinshi aho tubagezaho nibanza n'izikodeshwa ariko uyu munsi twe twibanze cyane cyane kuri izi ngizi zigurishwa ibiciro murabibona biri hasi ugeranije nawe iri ushaka kugira ngo tube twamuyobora ushaka kuri izo nimero twabahaye murakoze cyao cyao.